Wa ufite ikibazo indwara haba ku mubiri mu bitekerezo ndetse no mu byo ukora, aho igisubizo nta handi wagikura usibye kuri muganga Natani. Akuvura waba uhari cyangwa udahari, usibye indwara zose z'umubiri, ahinyatsi, ukora utunguka, karande n'ibindi byinshi bitandukanye byo mu muryango abikoraho bigahita bikemuka. Niba ushaka ikiganza nk'icya Mesiya, hamagara kuri 0782562627. Watubona kandi no kuri YouTube channel yacu yitwa Muganga Natani TV, aho tukugira inama z'uko wagenza ubuzima bwawe. Ibuka ko roho nzima itura mu mubiri muzima. Ngiye kukwifuriza ikaze wowe wakanze subscribe kuri muri Muganga Natani TV. Ngewe ndi Rakarama Emmanuel Emile Marti Promo Black Sheep, hafi yazanye no kukugezaho ibiganiro biba bimeze fresh. Akenshi muzi yuko tuganira ku bintu bijyanye n'ubuvuzi bwa gihanga, ariko n'ibiganiro by'ubuzima busanzwe tubijyamo kabisa. Impamvu twibanda ku buvuzi nuko tubafitiye umuganga bita Muganga Natani, ubona kuri 0788532327. Avura indwara nyinshi cyane higanjemo amarozi atandukanye, indwara zananiranye zose arazivura. Rero uyu munsi nabayitiyemo impamvu 10 zagaragajwe ziri gutera abagore kutanyara mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Ibi bintu nkubwiza yuko nabyo bivurwa bigakira, cyangwa ukagirwa inama, ari nazo tuba tugiye kubagira none. Ariko izi zitakunyuze wahamagara muganga 0788562627 mukaganira. Muraganira, yaguha rendezvous ubwo ukaza ukamureba, ariko hari n'igihe kugira inama gusa bikaba birarangiye. Icyo bita kuzana amazi ku mugore cyangwa se kunyara cyangwa se kuzana amavangingo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, iri ni ijambo risa nk'iryabaye virusi ku bagabo iyo batera akabariro hamwe n'abo bashakanye. Iyo mvuze abo bashakanye, ubwo ndi gushaka kubwira ababyeyi cyangwa se abantu muha abana banyu amatelefone. Nimba ahagezemo iki kiganiro akakigwaho, hita uyimushikuza umwereka amatente. Iki ni ikiganiro kigenewe abantu barengeje imyaka 18. Twikomereza rero ku bantu bakanze subscribe n'abatari bayikora, mwayikora nona. Twagiye. Umugabo uteye akabariro akarangiza umugore we atazanye amavangingo cyangwa se bimwita amazi, ikibazo kiba kivutse kuri bamwe nabo wenda n'abatawekunda, ariko abenshi akenshi bakunda umugore unyara cyangwa se umugore uzana amavangingo. Nyangane nivuga kunyara sinkari zisanzwe. Akenshi bamwe babifata nk'aho umugore we atazi kumushimisha, rimwe na rimwe akaba yamuca inyuma akajya gushaka abafite ayo mazi. Ariko bagabo namwe mujya munsetsa, hari n'igihe nawe butazi kunyaza ugasanga uri kugora patina wawe cyangwa se umugore wawe cyangwa uwo mugiye gukorana imibonano mpuzabitsina. Ibyo nabyo muzambwire mbategura icyo kiganiro. Hari n'abagabo batazi kunyaza kabisa. Nk'uko bitangazwa n'urubuga Top Sante, ngo nubwo bwose ikosa ryitwa iry'umugore ko atazi gushimisha umugabo we, hari n'igihe biba biterwa n'umugabo uba utazi uko ayo mazi ashakwa. Ubushakashatsi bukaba bugaragaza ko abagore benshi bagira ayo mazi, ahubwo ko ingano yayo ariyo itangana bitewe n'imiterere y'umubiri w'umuntu. Zimwe mu mpamvu zishobora gutuma umugore atazana amavangingo cyangwa se ayo mazi harimo iya mbere, kutamenya ko ayafite, kutamenya ko afite ayo mavangingo. Hari igihe umugore yibwira ko atazanye ayo mazi benshi bakunze kwita ko ari amavangingo, kandi mu by'ukuri yayazanye, kuko nyine nababwiye yuko biterwa n'ingano. Hari igihe aba yaje ariko ari make. Kuba umugore azana make cyane atagaragara, umugabo agakeka ko nayo azana, yewe n'umugore akumva ko nayo yazanye kandi wenda ariko angana. Ariko hano biterwa n'ubuswa. Aya mazi azatangana ku bagore bose, bikaba bivuga ko ava ku gitonyanga kugera kuri litiro.
ashobora kuza inshuro imwe cyangwa se zirenzeho mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Igihe umugore azana igitonyanga rero, umugabo ashobora kwibwira ko uwo mugore atanyara, atajya azana ayo mavangingo kandi imyanya ye irekura make. Icya kabiri, kuba nka bya nababwiraga nyine, kuba umugabo atazi kunyaza ntibisaba imbaraga nyinshi, ahubwo ni ubuhanga. Hari abagabo bajya bibwira ko uko akoze imibonano mpuzabitsina mu buryo ubwo ari bwo bwose ko yabasha ko no kunyaza umugore. Wapi! Hari n'ababa barigeze gukorana imibonano mpuzabitsina n'undi mugore runaka ngo we akazana amazi, bityo babona uwo bashakanye nayo azana, bagahita bumva ko ubwo ari nayo agira. Abagabo bagomba kumenya ko buri mugore yihariye. Icyo wakoze kugira ngo nyirakanaka yazane gishobora kuba naho gihure naho n'icyo uzakora kugira ngo uwo mwashakanye yazane. Bityo kuba utarabona ayazana bishoboka ko atari ukubera ko atayagira. Icya mbere ugomba kumenya ibanga ryo gufasha umugore kuzana ayo mazi, mukanaganira dini. Kuba umugore ataramenyera kwirekura igihe cy'akabariro. Hari abagore baba batarabasha kwerekeza ibitekerezo byabo byose kuri icyo gikorwa, maze ugasanga bitumye mu mutwe atirekura ngo hafashe imyanya ye kurekura y'amazi. Bivuga ko abagore bazana amazi bataragira imyaka 30 ari bake cyane. Iyo bamaze kuyirenza ngo baba batangiye kumenyera no kwirekura ku buryo bworoshye. Ku myaka 40 nibwo umugore aba arimo asatira gucura, ngo nibwo yirekura wese ku buryo umubare w'abazana amazi uba munini cyane. Ushobora rero kwibeshya ukaba wakwirukanira umugore kandi igihe cyo kubasha kwirekura akazana aya mazi uhora uhiga kitaragera. Ariko aho kwirukana umugore se wagannye abaganga, wagana uwa gakondo, wagana umuganga wa gihanga, wagana umuganga w'ino si igezweho, si byaba byiza ko kugira wirukanira umugore? Icya kane, ubwoba bw'umugore. Umugore ashobora kugira ubwoba agatinya kurekura aya mazi, akeka ko yaba agiye kunyarira umugabo we. Ibi nabyo bibaho. Hari abagore bumva ayo mazi agiye kuza ariko bagatinya ko aza, bakeka umugabo ashobora kwinubira ndetse akaba yamwivumbura akava mu gikorwa. Ariko iyi ni imyumvire mike nyine tu. Cya gatanu, ahantu bakorera imibonano mpuzabitsina. Umugore ajya kuzana ayo mazi yanezerewe cyane. Iyo mukorera imibonano mpuzabitsina ahantu hadatekanye, biragoye ko yayazana kuko umutima uba utari hamwe. Rimwe na rimwe ashigagurika yikanga abana ko bumva ibyo murimo cyangwa se undi wese watambuka hafi yanyu. Cya gatandatu, gutera akabariro ugamije kwemeza umugore. Ibi nabo byatuma atazana amavangingo. Ibi nabyo bituma iyi mibonano ikozwe gutya iba mekanike, nta rukundo n'ubusabane biba birimo kuko hari intego itumbiriwe, bityo kubona ya mazi bikagorana cyangwa ntibinagerweho. Impamvu ya karindwi, kutaganira mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Kuganira igihe cy'akabariro ni byiza cyane kuko umugore aba ashobora gusaba umugabo aho mukorera hakamubera heza kugira ngo ahagume. Iyo ahagumye ahanini usanga ariho hari butume y'amazi aza kuko haba hafite ubwunyunyu rukomeye cyane. Ariko kandi iyo atamuvugishije umugabo akomeza ahinduranya uko yishakiye agira ngo ibyo ari gukora nibyo byiza kandi yahava umugore akababara nyamara ntakome. Cyangwa nta ikibazo cy'uburwayi. Umugore ashobora kutayazana kubera ko imvubura ziyarekura zishobora kuba zidakora neza cyangwa n'izo agira, cyangwa bitewe n'ingano y'imisemburo ya kigore yifitemo ituma y'amazi aza nyine.
Ibi nabyo ni ibishoboka ko umugore koko ashobora kuba atazana amazi, ariko kandi icyo abagabo bagomba kwishyiramo kuko kuryoherwa n'akabariro bihera mu mutwe, nuko kuzana amazi atari byo biryoshya akabariro, ahubwo kugira ububobere buhagije mu gitsina nibyo by'ingenzi. Icyacyenda, isuku niyo soko y'ubuzima mwabantu mwe. Hari abagore batinya kurekura aya mazi banga ko banduza uburiri, ikindi kandi akaba atabwira umugabo we ngo babe babikorera ahantu hateguye hatari mu buriri, bakaba babikorera nko ku kindi kintu kitakurura umwanda. Ikiganiro hagati y'abashakanye mu gihe cy'akabariro kiba ari ngombwa kabisa, ku buryo mugana muti buriya buri nimba ari bwo turyamaho kadushaka kandi kamatura gato cyangwa mukeka ewana mugakwakwanya ibyanyu. Cya 10 kiba ibibazo byo mu mutwe. Indwara zo mu mutwe zishobora gutera umugore kutanezererwa mu gihe cy'akabariro. Uburwayi bw'agahinda gakabije, icyo bita depression, nayibaganirijeho, n'indi zijyanye n'ubwoba n'izatuma umugore yirekura kuko ntaba ari mu gikorwa neza, ahubwo aba afite ibindi bitera umutima we guhagarara. Mugabo rero uteye akabariro akarangiza umugore watazanye aya mavangingo, ikibazo kiba kivutse kuri bamwe kabisa. Akenshi bamwe babifata nk'aho umugore we atazi kumushimisha, rimwe na rimwe akaba yamuca inyuma akajya gushaka abafite ayo mazi. Mugane muganga rero Nathan kuri 0788532327. Nge yari Irakarama Emmanuel Emile Mariti Promo. Ibiganiro byacu byo nakagaruka fe yazanjye no kubagezaho utuntu nk'utu nawe utaha. Ciao ciao. Wa ufite ikibazo indwara haba ku mubiri, mu bitekerezo ndetse no mu byo ukora, aho igisubizo nta handi wagikura usibye kuri muganga Nathan. Akuvura waba uhari cyangwa udahari, usibye indwara zose z'umubiri, ahinyatsi, ukora utunguka, karande n'ibindi byinshi bitandukanye byo mu muryango abikoraho bigahita bikemuka. Niba ushaka ikiganza nk'icya Mesiya, hamagara kuri 0782562627. Watubona kandi no kuri YouTube channel yacu yitwa Muganga Nathan TV, aho tukugira inama z'uko wagenza ubuzima bwawe. Ibuka ko roho nzima itura mu mubiri muzima.